Muri iyi minsi twagiye tubigarukaho mu makuru yacu ubushyuhe bukabije mu isi haravuga ubushyuhe bukabije mu isi cyane cyane ku mugabane w'i Bulayi ahariho bikaba noneho ubushyuhe ibipimo bigenda byerekana ko ubushyuhe buri kuzamuka no ku mugabane wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku gice cyegereye Canada. Turi kumwe na Audrey igira neza ndetse na Mimi Furaha akaba rero ari Abanyarwanda baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tubahaye ikaze, wenda tunatangira twahera kuri Audrey tubwira kuri ubu ngubu hameze gute aho ngaho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Leta ya Washington. Ubu ngubu ubushyuhe burangana bute? Ubushyuhe buri kwiyongera cyane, hatangiye gushyuha cyane. Ubu ngubu nyine ni ukuguma mu mazu kugira ngo hadashyuhanye. Hanyuma wenda Mimi Furaha nawe watubwira kubijyanye cyane cyane aho muri Washington mu bihe by'ubushyuhe hakunze kuvugwa ikijyanye no gushya kw'amashyamba. Ese kuri ubu byaba byari byagera aho aya mashyamba yatangira gushya kwa muri utwo duce byakunze kugaragara mu bindi bihe byagiye bitambuka, kuri ubu byifashe bite? Kuri ubu ngubu ntago amashyamba aratangira gushya, ariko mu mwaka ushize byarabaye. Hamwe amashyamba yahiye, ariko ubu ngubu ntabwo biratangira. Hanyuma noneho nk'Abanyarwanda muri ako gace, ibihe nk'ibi by'ubushyuhe ni izihe ngamba zifatwa, cyane cyane yuko nko mu minsi yashize mu Bufaransa ho twaganiraga n'Abanyarwanda bahatuye batubwira ati akenshi aha ngaha abana bato n'abantu bakuze usanga hari aho bajyanwa kugira ngo ubushyuhe butabamerera nabi. Aho muri Washington ho ingamba ziba zafashwe ni nk'izihe muri make? Sinzi ukuntu navuga, ariko nta ngamba bafata iyo nta kintu kiraba, iyo hataraboneka uwo muriro cyangwa ngo habeho ikibazo, ntabwo bajya bafata ingamba. Ariko ikintu bakunda kubwira abantu ni nk'abantu banywa itabi, kutarinywera hanze, cyangwa se abana batoya bakabagumisha mu mazu mu gihe batagiye mu mashuri, mu gihe batagiye ahandi hantu batari kumwe n'ababyeyi. Ariko ubundi iyo nta kibazo cyabaye, ntago nta ngamba zihari z'imiriro zihari zaba ku buryo bagira ingamba bafata. Hanyuma wenda dusoza, mwambwira nk'Abanyarwanda noneho muri rusange mubaho muri Washington, mubayeho mute? Ese murahura mu community y'Abanyarwanda ho mumerewe mute? Ntabwo byoroshye kubona Abanyarwanda benshi muri parti zihuye, ariko nyine iyo ubonye Umunyarwanda ugerageza kumuvugisha, tugakomeza tujya mu magroupe nyine atandukanye, turi kugenda tumenyanya cyane. Ubwo ni ukuvuga ngo za ndangagaciro z'Abanyarwanda muracyazifite, ubabonye amenya ko muri Abanyarwanda cyane. Reka tubashimire cyane Audrey ndetse na Mimi, mukomeze mugire ibihe byiza. Murakoze.